n'agatokozwa. Navutse nk'abandi bana, nari mfite umuryango mwiza, nari mfite ababyeyi bizihiye abana babo n'abana banezerewe ababyeyi. Nubwo nari muto ariko hari ibyo nibuka, cyane cyane uko mu buto byari bimeze. Twari tubayeho twishimye, abana dukina, tuganira, duca imigani, dusakuza, mbese byari byiza. Nabonaga ibihe bisimburana, igihe kimwe imvura yaragwaga, ubundi izuba rikava. Ibyo bihe byasimburanaga bitewe n'uko ikirere cyabaga cyaramutse. Nk'iyo imvura yabaga yaguye, wabonaga ahantu hose hasa nabi, huzuye ibyondo, wagira aho ujya ukagenda ushayagurika mu byondo. Ariko nakundaga iyo imvura yahitaga, hakava akazuba ka kiberinka. Nakundaga guhita njya kwicara ku irembo ku kazuba, mu gihe inyana ziba zisubiswa. Nabonaga udusimba tuguruka, harimo udusenene n'utundi dusimba dutandukanye dukunda kuguruka. Iyo imvura ihise akazuba gatangiye kurasa, byabaga ari byiza bitagira uko bisa. Ibyo bihe ndabikumbura. Nabaga nitegeye hakurya yo mu rugo, ikirere cyabaga ari cyiza, mbese cyabaga cyatamurutse n'akayaga gahuha neza, mbese habaga hari amafu, umwuka mwiza. Epfo mu kibaya habaga hari inka zitagira uko zisa, zirisha ubwatsi butoshye. Iruhande rwazo habaga hari inyange nziza cyane, zigahora zishitura inka. Mbese byabaga biryoheye amaso, byari byiza bihebuje. Ubuzima bwo mu buto ntako busa.